muhaye ikaze na none kuri Banse de Life TV. Uyu ni umwanya mwiza mumenyereye tugezeho ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dohote uw'impuhwe. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kuba natwe n'ukuri mudukigikira. Tugiye kwera hamwe impamvu ituma umugore abasha kugira amavangingo menshi cyangwa se make cyangwa se umugore ufite amavangingo aza ari menshi cyangwa se akaza ari make cyangwa se mo kimwe ukabona ntabwo arimo kuza ari utuntu duke cyane. Ubushakashatsi bugenda bugaragaza ko abagore bose bagira agasabo bagira agafuka cyangwa se twavuga yuko ari nka kariba kitwa grande doskene. Ako niko kafuka, ako niko kariba gatuma amazi y'umugore agomoroka ariyo yitwa amavangingo cyangwa se mo kimwe ahantu hitwa kuri G Spot niho honyine hashobora gutuma umugore asohora amazi cyangwa se amavangingo. Mu byibuka mu byigisho bitambutse twagiye tubibona yuko na amazi y'urubogobogo nabwo ari inkari zisanzwe na amazi y'urubogobogo kandi atagira impumuro. Rero hari abagore benshi bajya banyandikira bati mubyeyi tubwaneho rwose nago bikunda ukumva arakubwiye ati maze imyaka 20 ncatsa ariko icyo kiru nago nyizi. Undaka kubwira ati cyatse maze umwaka maze imyaka 2 nabwo ibyo bintu birimo gukunda kandi maze no kubyara kuko nkunda kubivuga kenshi yuko n'utarabyaye iyo yabyaye birakunda. Ese ni impamvu ki ubasha gukora amabanga y'urugo ukagomoroka cyangwa se mo kimwe ukagira amariba azana dudubiza menshi cyangwa se makeya? Twagiye tubona neza yuko ugira dukeya tubatungana nko kukayiko ariko hari abandi rwose bagira mililitro zigera kwijana na 50 biba ari byinshi cyane rwose. Niyo mpamvu rero bagabo mwumve ibi bintu, bagore mwumve ibi bintu. Hari abagabo benshi bajya binubira abagore babo bakavuga bati rwose nta mugore ukurimo bakanabipfa rwose. Ariko buriya ibintu byinshi bisaba kwiga. Ikintu kimwe cyonyine gishoboka yuko umugore yasohora ayo mafangingo igihe umutsi uva muri grande doskene ukanyura munsi y'uruhago iyo umeze neza. Uwo mutsi iyo umuntu ari mu mabanga rugo ugatsikamirwa amariba rwose aragomoroka. Ahubwo ikibazo ni ukumenya ngo uwo mutsi urawumenya gute. Nagiye mbibabwira kenshi yuko kugira ngo ubashe gukora kumariba nuko utinjira ngo urenze santimetero enye ako kasoko naho ngaho kaba kagandagaje. Rero birasaba yuko umugabo abazaho kare. Niyo mpamvu rero hari abagore benshi batagira mariba cyangwa se bagira na duke cyane cyangwa se rwose ugasanga bafite ibibazo mu mabanga y'urugo bitewe nuko uwo bari gukorana igikorwa nta kintu azinamba. Buri uyu mugabo ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe. Hari igihe umuntu abashakanye n'umugabo bakamara imyaka n'imyaniko ariko icyo kintu atakizi atazi ikintu abigenza. Rero we akabazi neza yuko igikorwa cy'amabanga y'urugo niba gitangiye agomba guhita yinjira. Nago rero uwo mugore abasha kugira amaki amavangingo nago bikunda. Bivuze rero ngo kugira ngo umugore azane amavangingo menshi cyangwa se n'utwo dukeya tubashe gusohoka biterwa n'uwo barimo gukorana igikorwa. Rero bagabo mujya mu tukabagore banyungo ngo barumye ngo bagize gute. Hari igihe ubutazi kumutegura kugira ngo nubwo bubobere buze. Abagabo benshi nagiye mbabwira yuko hari igihe bakoresha intoki zikangiza. Rero nshuti mukundwa w'unkurikiye ibintu ni ukubyitondera. Ikindi kintu cya kabiri umugore nanone kugira ngo adudubize ni ukubera imitekerereze yiwe ibintu biri mu mutwe we ni ibiki. Iyo udafite urukundo cyangwa se isano n'umugabo muri kumwe nago bishoboka ko byaza. Imitekerereze ya ukuntu utekereza ukuntu hagacira igikorwa cy'amabanga y'urugo ukuntu hagacira uwo muri kumwe niba utamutekereza neza ukinjira mu gikorwa rwose utanabishaka bitakurimo nago bishoboka.
ariko iyo ufite imitekerereze myiza ukunda uwo muri kumwe ukamwishimira byanze bikunze nawe yaza hakora uradudubiza rwose kandi niyo bitakunze cyane nibura n'utwo duke tubasha kuza ikintu cya gatatu nanone igihe umugore afite imibereho myiza imibereho yagize mu bwana bwiwe kugeza ashatse iyo yagiye arya ibiryo byiza bya biryo rwose bitunganya imyanya y'ibanga bikayikosora naho ashakiye agakomeza kwiyitaho imibereho afite ibasha gutuma iyo soko yiwe idudubiza nanone niba umugore afite imibereho mibi by'umwariko afite umuntu babana amwe ibihe bigoye agakunda kumubwira nabi akakunda kumutukagura biragoye ko umugore yagomoroka uko bishoboka rero kugira ngo agomoroke byinshi bishoboka nuko aba afite imitekerereze myiza kandi nuwo babana amuha amarangamutima meza amuha ibyishimo muri make iyo ahora anezerewe ibi bintu biba biri bukunde ikindi kintu gikurikiyeho cyanyuma uko umugore ateye buriya nanone uko umugore ateye ubwabyo biroroha hari abagore bagoye pe nagiye mbibabwira kenshi abagore bagoye bafite umubiri ugoye abagore bavandi mbese mu buzima bwabo ibintu byabo byose biraguye aba bagore batagira amaranga mutima mu buzima bwabo busanzwe umugore ugoye rero nawe abasha gutuma haza menshi cyangwa se akaza dukeye bitewe nuko aba afite umuntu bari kumwe usobanutse kandi usobanukiwe n'iki gikorwa uko kigomba kugenda rero bagabo ibi bintu mukunda mujye mubiha agaciro abagore bose bategetswe kuba bagira iki kintu akagasoko akagasabo baba bagafite ariko uburyo gakoreshwa ni ikintu cy'ingenzi kukitaho wowe muri kumwe mu mabanga y'urugo mugabo uko uraza gusangirwa n'iki gikorwa kiraza kumufasha bitume isoko ye idudubiza cyangwa se idudubiza byinshi cyangwa se dukeya bitewe nuko wabyifashemo imitekerereze y'umugore ukuntu yishima igitekerezo abafite uko abayiyumva uko abamerewe mu gihe cy'amabanga y'urugo biramufasha bigatuma agomoroka byinshi cyangwa se dukeya bitewe n'urugero atekerezamo urugero igikorwa yagihaye umwanya n'agaciro uko umugore afite imibereho myiza ibasha kurya neza ibintu byose nk'uko njya mbyigisha akabyitaho rwose abasha kugira byinshi cyane nanone uko umugore asanzwe ateye twabonye abagore boroshye n'abagore baguye ibi nabyo biri mu bintu by'ingenzi bituma umugore abasha kugomoroka byinshi cyangwa se dukeya rero bagabo ibi bintu mubiha agaciro bagore rwose muhora mumbwira muti nago bikunda maze imyaka 20 ninga inchatse nago birakunda byaye gatandatu nibikunda rebera ku mutware wawe ko adafite ikibazo niba wowe wumva nta kibazo ufite kandi koko buriya nacyo ubwo biruruha ruzingiye n'umutware wawe ibitekerezo byawe ubicunge urebe yuko ufite imibereho myiza urya ibintu byose byiza iho niho ugomba kurebera rero nshuti zanjye kwinda biruta kwivuza ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze yakiye muri comments niba mushya kwica no kora like subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe yagiceho kubana namwe kumwe na dohote uwimuhwe nawe ubutaha muri video ikurikira bye bye.